Nakamfasha ahora
nyita witeka na jonza muburana ahora nyita witeka pambazu muhae jembora andi yesu ni unyobora ni ryo humure ryanjye fite ryo sezerano Yesu ni unyo Oramaso Ndoriji Niki ugu Chiza chane Na esiteka Mucha Kuri joro Ahure Zanza Chiza chama oro Akurya kwa mumutima Zincha cha maoro maoro Eka Karuro Ierusa hashira Umutsi wisha Tuzawa dushima kriya Yukuri ishimwe hazaba wime dutera ni wacu Data twese ugiraneje mu ijuru turagushimye muri kino gitondo cyiza cy'umunsi wa w'isabato tugushimira idukoreye abana bawe bakwemeye bakaguhitamo umucunguzi wabo n'umuremyi kandi bakaguhitamo nk'umuvugizi n'umutambyi mukuru wabo reka tugushimire ko babigaragarishije kwinjira muri Yorodani bakaba bakutse amahoro uhagukira barahiriye ko bagiye gukunda Kristo no gukunda ibyo yategetse byose bakabikunda bakabikora bakabikurikiza bakazabona ubwami bw'ijuru. Amen. Ubwo babirahiriye rero uzabarinde gucika intege. Amen. Uzabarinde gusubira inyuma. Uzabarinde umwanzi satani uzatega imitego y'uburyo bwose uzayitegure kandi mwuka w'Imana azabane nabo ibihe byose. Natwe babatijwe kera bongere tubatirishe mwuka wera. Amen. Kugira ngo tubabera n'abaziranenge uzatanga ubwami bw'ijuru. Amen. Amen. Tumwizera itorero ryungutse agiye gufatanya namwe umurimo mu gihe cyose tuzaba turi kumwe kwakirwa rero mu itorero wabatijwe nuko abayobozi b'itorero umwanya w'abizera bose bamukora mu biganza mu buryo bwo kumwakira